Uracyari mu mwanya w'Imana. Bivuze ngo uyu munsi ntabwo Yesu yahombewe kuko ibyo yakoze byonyine nibyo byari bikomeye. Kukurinda 94 byari bikomeye. Ababisha n'abanzi bari bameze nabi ariko Kristo umwami iriya mana twirengagize imana tujya dutesha agaciro akeshi iri kuri twe akugaburira nzaguhaho kuba bivuze ngo imana igitarura abantu bari mu bibazo imana ishimwe cyane ntabwo isatuma uheranwa n'agahinda ntabwo uwiteka imana azatuma ababisha bawe bavugiriza impundu kunesha naho batera banyuze inzira imwe mushiki wanjye ntabwo abantu bazakwitaho kuko wiganyiriye nta nicyo bazakumarira umuntu aragukunda akaguha akakugaburira umunsi umwe uwa kabiri akakubwira ngo ntacyo nabonye ariko inshuti bita Yesu kwiganyira bituma umuntu ati imana kwiganyira bituma umutima w'imana ukuvaho hari ibihe imana yakurengeje umva mama hari ibihe imana yakure nostaye hari ibihe imana yagutabayemo hari ibihe satani yashatse kukwica ariko Kristo arakurenye nonlaye bivuze ngo uyu munsi ntabwo ari igihe cyo kwiganya ni igihe cyo gutekereza ibihe imana yakurindiyemo uracyari mu mwanya w'imana bivuze ngo uyu munsi ntabwo Yesu yahombewe kuko ibyo yakoze byonyine nibyo byari bikomeye kukurinda 94 byari bikomeye ababisha n'abanzi bari bameze nabi ariko Kristo umwami iriya mana twirengagize imana tujya dutesha agaciro akeshi iri kuri twe nuwo wiringiye arakujugunya nuwo wiringiye araguta nuwo wiringiye agutesha umutwe nuwo wiringiye akuvaho adufite abantu bagiye batuvaho kubera ibi bintu twabikomeje nyamara iyo tuza kubivamo bari kuba inshuti zacu Yesu ngo arababwira ati mugenzi wanjye kora ikikuzanye bari baje gusumira Yesu bari baje kumufata bari bagiye kumwica bacu barabishe bafashe umwanzuro wo kubica ariko nubwo babishe bari mu munezero bararuhutse baruhutse imiruho n'imihate by'isi nubwo twe muri iyi si turi kubibuka turi kuvuga tuti nibaruhukire mu mahoro kandi natwe tuzabasangayo Imana yo mu ijuru gukize ni nayo yakurokoye ni nayo yaguhaye ubuzima kuba ukiriho ni ukubera Uwiteka iyaba Uwiteka atari mu ruhande rwawe interahamwe zari kukwica ariko kuko Uwiteka yari ari mu ruhande rwawe yarakurinze arakurokora gukura mu mirambo abakoze nabi bazajya igihe inomo bazahanwa ngo amaso y'abamucumise nabo bazamubona abantu bose bazabona Yesu ngo noneho ngo bazamureba kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera nanone nongeye kugusuza kandi ngushimira wewe wakoze subscribe kandi ubana natwe mu biganiro ndetse n'amakuru atandukanye anyura kuri channel yacu yitwa KAROSI TV nongeye kandi kushimira abantu benshi bajya babana natwe muri ibi bihe baduha pore bagabana natwe bagerageza kudutera imbaraga ariko tunagaya abandi bantu nanone kandi bagira imitima y'ubunyamaswa ntabwo ari igihe cyo gusenyana ahubwo ni igihe cyo gufatikanya guhumurizanya ku bantu bagize ibyago bagapfusha ababo muri mata 94 tunagumiza kubihanganisha tubabwira ngo umwami Yesu akomeze bakomeze kandi abahe imbaraga kugira ngo mugere imbere heza kuko imbere ni heza nubwo tubona ibihe bikomeye nubwo tubona amakuba akomeye nubwo dukomeje guhura n'ibigeragezo ariko humura Kristo Yesu yatsindiye isoko ryo kukurengera Imana ishimwe cyane uyu munsi ni ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana kandi unyemerere tuze kugendana kuko ni byinshi biza mu mitima yacu bikabasha
kudutesha agaciro ndetse n'umutwe ariko Kristo yatwemereye kubana natwe uyu munsi niyo mpamvu hari abantu benshi nza kubwira ngo humura ihangane hari ibihe bizahinduka ibihe birahinduka nubwo abantu bashobora kukwanga satana ashobora kugutera abadayimoni bashobora kugutera ariko uhumure nta kintu uzaba kuko twamenye neza ijambo ritubwira ngo nimunyura mu bikomeye muzahura n'Imana batabare uyu munsi reka dusenge nyakubaho Imana ishobora byose uri umurengezi mwiza kandi ukomeye ndagushimiye kuko utajye uterera nabawe onandona ikota dizabi for abonea alando ikrisista sobreva isobe neshine ndagushimiye ngaho ita ku bwoko bwawe bwahuye n'iki n'ubugome bwabicanyi bakatwarwa imiryango bakicirwa imiryango muri mata 94 reka Kristo Yesu ubashe kubana natwe uturinde umurize imitima yacu uhumurize abababaye unge kandi ufashe impfubyi n'abapfakazi buri wese wagize ibikomere abitewe na genocide yakorewe abatutsi ubashe kumwitaho umuhumurize umwereke imbere kuko imbere ni heza turabizi ubashe kuduhumuriza uri Imana ndagushimiye bikore byose mwami mu izina rya Kristo Yesu amen ya Imana ishimwe cyane turagira ngo tuganire kandi tuve mu ijambo ry'Imana kandi wirinde kuko nubwo ibyo biriho ariko dufite Yesu watwitangiye ku musaraba igorogota dufite umuremyi dufite umukiza dufite umuremyi watwemereye watsindiye isoko atsindira isoko ryo kuturengera ntabwo twebwe turabisi ngo tubabisi ahubwo turabe Imana yaronse yaturose mu bisebe by'amaraso y'umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo Imana ishimwe cyane uyu munsi Nyemerera ndumva nshaka ko tuganira ijambo kandi ndumva nshaka ko tugendera mu gihe Imana iduhaye Imana yitwongere mu minsi yuyishimira kuko hari iminsi twabayemo hari iminsi Satani yashatse kutwica ariko Kristo Yesu abasha kuturengera hari iminsi abazimu baduteye kugira ngo batugire nabi ndetse bashaka kudukoresha abantu ngo batwice ariko ukuboko kuwiteka kuraza ijambo ry'Imana ravuga ngo ukuboko kuwiteka ni kwaheze ngo kunanirwe gukora ndetse ugutwi kuwiteka ni kwa zibye ngo kunanirwe kumva bivuse ngo uyu munsi kuba ndiho kuburiho twese na maboko na mahoro n'uwiteka ujye turwanirira uwiteka ajya turwanirira intambara Imana ishimwe cyane ni ukuvuga ngo wowe unkurikiye wahuye n'ikibazo cya genocide wihangane kuko igihe kirageze ndagira ngo tuganire ijambo rivuga ngo ntukiganyire kuko kwiganyira nta kintu na kimwe kumara ahubwo guteza Satani kuba yakora icyo ashaka ku buzima bwawe hari ibyagiye biza bisa nawe ari amasasu hari ibyaje bimeze nk'imihoro hari ibyaje bimeze nk'amacumu ariko Kristo yarakurengeye nanjye arandengera uyu munsi turi mu mahoro uyu munsi turi mu migisha uyu munsi turagenda bikemera niyo mpamvu ngira ngo uyu munsi utaza gutwarwa n'agahinda ngo kakwibagije gusenga ngo kakwibagize kuba mu by'Imana ngo kakwibagize kumva kushobora kubabara Yesu atwigisha kumbabaza rwanga umwanzi wawe nakucumuraho uzamubabarira kanga ijambo ry'Imana rikaguha igisubizo ravuga ngo mubabarire ngo namubare akarindwi ka 70 bivuze uvutse kugeza upfuye biragusaba kubabarira umuntu atanagusabye imbabazi Mana ishimwe cyane ndagira ngo uyu munsi ntuse kuheranwa n'agahinda ntuse guheranwa n'ifunwe ahubwo ugendere mu gihe Imana ishatse kugenderamo ni igihe cyo guhumurizwa n'Imana kuko umuntu we n'umunsi yaguhumuriza ariko ejo agasubira inyuma akaba ari ukubabaza ndagira ngo nkubwira ngo wakuvuye ibikomere hari igihe aba ari nawe ugukomeretsa bisaba ngo Yesu akuhumurize nanjye amuhumurize twese tube mu guhumurizwa n'ijambo ry'Imana iyo dusomye ijambo ry'Imana muri Zaburi ko nge ndihuta ntabwo ndi butinde muri Zaburi ya 55 murongo wa gatatu aravuse ngo nyitaho usubize kwiganyira
bite bintera gukora hirya no hino bikanihisha uvuse ngo nyitaho unsubise kwiganyira bintera gukora hirya no hino umutima usobetse kwiganyira akeshi nta mahoro ugira iyo ufite kwiganyira nubwo wabutunze bya mirenge nta mahoro wagira no mpamva ijambo ry'Imana ritubwira ngo ntukiganyire ndagira ngo mvugire ijambo ntabwo kwiganyira bijya bigera ku rugero umuntu ashobora kugira icyo agera kuko yiganyiriye nibyo uri mwisi wapfusha uri mwisi warwara muri mwisi warwaza ariko kwiganyira ni bibi Zaburi yavuze ngo nyitaho yabwiraga Imana uyu abwira Imana arabwira ngo nyitaho subisa kwiganyira kwanje ndetse kwiganyira nta kintu na kimwe kugeza aho umuntu wewe huye na genocide humura ntabwo igihe hari iki cyo kwiganyira ahubwo ni igihe cyo gusaba Imana kugira ngo itwungeme imbaraga wura nibigerageso bitandukanye by'imiryango humura uwiteka Imana ashobora byose nano lando ne folebrere ntabwo bishoboka ko ushobora kwiganyira ngo ugire icyo ugera n'igihe uba wagennye kugira icyo ugera satana araza akakwambura ibyiringiro ndagira ngo nkubwire ngo intwaro satana namwe bisha wari we wese yitwaza ikintu cyo kuguteza kwiganyira Nuhura n'inshuti mbi izakurwanya ariko ikwereka ko ari inshuti bivuze ngo uyu munsi inshuti nyashuti ufite inshuti bita Kristo Yesu ari ubana nawe no mu rupfu mukajyana ari ujya mu rwobo mwa wari uri mu rwobo akaza akagukuramo Imana ishimwe cyane iyi nshuti bita Yesu irakubwiye ngo have wikwiganyira nta kintu na kimwe bishobora kukugezaho ushobora kwiganyira igihe cyo kagera ukumva ndetse yuko kwiganyira ari inshuti ari icyuri bugera ari n'abari bukwiteho ariko nasanze ahubwo abenshi batubona twiganyira birabashimisha ahubwo ntabwo bishaka kubereka yuko ubabaye bivuze ngo kwiganyira kwawe gutera umwanzi wawe guseka Imana ishimwe cyane shamu rya vuse ngo nyitaho usubize kwiganyira bintera gukora hirya no hino bikanihisha nokuvuga ngo uko wiganyira bigutera kuniha kandi uko kuniha gutuma abantu benshi ndagira ngo mvuga aka kantu ntabwo abantu bazakwitaho kuko wiganyiriye umva mushiki wanjye ntabwo abantu bazakwitaho kuko wiganyiriye nta nicyo bazakumarira Umuntu aragukunda akaguha akakugaburira munsi umwe uwa kabiri akakubwira ngo ntacyo nabonye ariko inshuti bita Yesu iravuze ngo have wikwiganyira kwiganyira bitera kunihisha umuntu araniha biturutse mu kwiganyira no mpamvu umuntu wese nagusaba ngo gira kusaba Imana uyisabe usengane umwete ugire gukiranuka imbere y'Imana usaba Imana ikukize kuko gukira niko kushobora kugutuma utiganyira kwiganyira bituma umuntu atimana kwiganyira bituma umutima w'Imana ukuvaho no mpamvu ngusaba kutiganyira kandi niwiganyira gira ibintu bibiri icya mbere sobanukirwa menya neza ngo washatse kunyica yagira ngo ngumeho cyangwa se yagira ngo ndokoke ahubwo yashakaga kompfa noneho rero kugira ngo ukomerere muri ibi bihe ni uko usaba Imana kugira ngo ihunze umubisha wawe iguhe kubana nawe none hajya kubona utera imbere reka nkubwize ukuri iyaguhamagaye iriya yakurinze 94 niyo yari iri mu ruhande rwa bivuze ngo Imana iri mu ruhande rwacu nta mubisha uhari Imana iri mu ruhande rwacu nta murozi uhari Imana iri mu ruhande rwacu nta mudayimoni n'umwe ushobora kukugiraho icyo yagutwara no mpamvu uyu munsi nza kuganira nawe iri jambo ntukiganyire So live on land, so life for. Ntukiganyira idona igihe kirageze kugira ngo abatuma wiganyira Imana ibavane mu nzira zawe kuko igihe kirageze ngo Imana isubize uwari we wese wasenze Imana igeze igihe cyo kutabara abasenga ntabwo ari igihe cyo guheranwa no kwiganyira
ntabwo ari igihe cyo gutwarwa n'agahinda, ntabwo ari igihe cyo gutwarwa n'ubukene ngo abantu bumve ko bapfuye. Haracyari ibyiringiro ko umukene ashobora kuba umukire, haracyari ibyiringiro ko umuntu ashobora kubonana n'Imana ikamusura. Imana ishimwe cyane. Hari ibihe Imana yakurengeje, umva mama, hari ibihe Imana yakurengeje, hari ibihe Imana yagutabayemo, hari ibihe Satani yashatse kukwica ariko Kristo arakurengeje. Bivuze ngo uyu munsi ntabwo ari igihe cyo kwiganya, ni igihe cyo gutekereza ibihe Imana yakurindiyemo. Losti forelai, ni igihe Imana ishatse kugira ngo njyewe nawe tube mu mwanya umwe tusenge Imana. Ubundi niba usenga ntibinakwiriye yuko hari ibihe bigutwara. Ntabwo ibihe byakagutwaye umutima wawe, ntabwo Satani yaje ngo atware ubuzima bwawe, ntabwo abazimu baza ngo batware ubuzima bwawe, ntabwo ibitekerezo bibi byakutwaye umutima. Humura, hari abantu badukomeretsa, ariko mama umva, ntabwo bazagukomeretsa ngo bagere ku rugero Imana ikurekamo. Bibiliya iravuze ngo ntabwo nzakureka, sinzagusiga nk'imfubyi, ahubwo nzaza aho uri, nzakwambika, nzaguha imbaraga, nzakugaburira, nzaguha aho kuba. Bivuze ngo Imana igitarura abantu bari mu bibazo. Imana ishimwe cyane. Ntabwo izatuma uheranwa n'agahinda, ntabwo Uwiteka Imana azatuma ababisha bawe bavugiriza impundu kunesha, naho batera banyuze inzira imwe izabatatanya inyuze mu nzira zirindwi. Bivuze ngo ukurwanya ntazahagarara, ariko ukurwanya azatsindirwa imbere yawe. Bivuze ngo nta mateka ari Uwiteka Imana atakurwanira, Uwiteka atakubereye maso. Alive for Lone Lambo la Femo Dro again. Ntabwo ushobora kugera ku rugero Imana yumva igushakamo, kuko Imana iragushakamo, hari ibyo igushakamo, hari inzira Imana igushakamo. None se urazamuka gute kandi ugikomereka? Nkubwire ngo shakisha icyatuma utera imbere mu buryo bw'umwuka. Umva, shakisha ikintu cyatuma Uwiteka Imana akushingiriza ubugingo, kuko ubugingo burahari. Nubwo hari ababushaka kubutwambura, ariko ubugingo bwo burahari, ubugingo burahari. Ntiwiganyire, ntutekereze ko hari abantu bazabigushimira, ntutekereze ko hari abantu bazakuba hafi, bazashaka kukuba hafi. Akenshi bazanaza bashaka kukwiyoberanyaho. Ntabwo ubuzima bwawe burangiye, ntabwo ubuzima bwawe bwarangira, nta nubwo Yesu yatolandola igre, ntabwo Yesu yatuma burangira, nta nubwo Satani yakora ku rugero ngo ashake ku buryo wishima, azashaka uburyo agukomeretse. None mwa, ariko Kristo umwami Yesu ntabwo azatuma abanzi bawe bavugiriza impundu kunesha, ahubwo azashakisha igituma nawe ibyishimo byawe by'umutima biboneke. Umva ijambo ahangaha muri Luka, Luka mu bice 12:25. Reka dusome iyi vanjiri. Iravuze ngo ninde muri mwe wabasha kwiganyira kwiganyira cyangwa se kwiyungura ho umukono umwe abiheshejwe no kwiganyira? Ninde muri mwe wabasha kwiyunguraho umukono umwe abiheshejwe no kwiganyira? Nta muntu n'umwe ushobora kwiyunguraho umukono umwe abeshejwe no kwiganyira. Ntabwo ushobora kugira icyo ugeraho, nta nicyo wabasha kwiyungura, nta nicyo wageraho ubashije kwiganyira. Abanzi bawe bazagutera, ababisha bawe bazaguhagurukira, ariko nihashimwe Yesu wabambwe ku musaraba i Gorogota. Uyu ni we watsindiye isoko ryo kurengera abiwe, ni nayo mpamvu iteka ryose ahora atabara abe. Uloi naisi folegreri, hari ibisaza bise bimeze nk'imvura y'amahindu, hari ibisaza bise bimeze nk'imvura y'amahindu, ariko ibyo byose naho byaza ntabwo bizakumaramo imbaraga. Nuhagarara kigabo, ukagira imbaraga z'umwuka, ukagira imbaraga z'Uwiteka, ukarwanana n'Uwiteka, ukarwanisha kwizera. Ubundi ingabo bita kwizera ni ingabo nziza.
Numva abo bose batsindishirizwa no kwizera. Kwizera ngo nukumenya neza udashidikanya ibyiringiro ko bitazabura kuba. N'abantu baguhagurukiye, n'ababisha baguhagurukiye, ariko tera imbere, tera intambwe, wegere umusaraba. Uririmbye araririmba aravuga ngo kumusaraba niwe bendera. Ryacu ry'abakijijwe twacungujwe amaraso y'igiciro bivuze ngo kubw'ayo maraso turacyahumeka kubw'ayo maraso turacyarya kubw'ayo maraso turacyakunda abanzi bacu kubw'ayo maraso iri muri twe muririmbye ararimba ngo iri muri twebwe ikibitubwira ni imirimo yose igenda ikora ngo abayivuga nabi bayibeshyera ngo mubagire inama barekera rekera kuvuga imana iyi mana twakena tugacyo kujya mu bibazo ariko ntabwo iba yadutaye nivuze ngo nishobora kuduta ntiyaduhana ntiyaturekera mu maboko y'abatwanga ntabwo Imana ishobora kuduterana mu maboko y'abanzi bacu ahubwo bazadutera Imana itatanya abo babisha bacu Bwana Yesu asifiwe. Imana ishimwe. Hari ibisasa biza byiyoberanya. Hari ibisasa bitera ubwoba ubusima bwanjye n'ubwawe. Ariko humura Yesu numuga long life. Numugaba mukuru uragira kandi atajya zimiza. Umva ijambo ko ryawe ngo ninde muri mwe wabasha kwiyonguraho mukono umwe abiheshejwe no kwiganyira ninde muri mwe wabasha gutera imbere aheshejwe no kwiganyira hari imiryango yacu yabuze hari imiryango yacu yishwe ariko ntibyatubuza kwizera yaduhamagaye nubwo abacu baruhukiye mu mahoro bari mu mahoro ari mu gituza cya Abraham bari mu munezero udashira natwe turwanire kuba intwari nkabo turwanire kuba kuko abo bose nubwo bakoze ibyo nubundi nta unezerewe abo babishe barababaye bafite agahinda nabo ubwabo umutima irabarya bivuze ngo na bibiri iravuze ngo nta kintu uzaba nusenga usenganye umwete babarira inshuti n'abakwanga we kuko ni igihe Imana iri kudukangurira imbabazi niba utababarira nawe ntuzababarirwa iyungemo imbaraga y'ubutwari wegera Imana ni igihe Imana iguhaye uri mu minsi y'inyongezo mweneda Tonikita langonea igihe kirageze ngo uwiteka aze muri we nusubiza amasi inyuma urasanga n'abari beza barahindutse babi turi mu gihe abantu bataye Imana banataye abagufasha we turi mu gihe abantu bakunze impiya cyane kurenza Imana turi mu gihe abantu bakunze ubusambanyi cyane kurenza Imana turi mu gihe abantu bikunze bakunze business zabo bashaka kuzamuka vuba vuba bazamutse nashaka ko rikosa rikazamuka ibi rero bibiliya yavuze ngo ninde wakwiganyiraga akagira kwiyonguraho na mukono n'umwe nta muntu ushobora kwiganyira nawe ngo agire icyo nta kintu ushaka kwiyunguraho wiganyiriye ni hahandi uzahura na byinshi uzahura n'abantu aba bantu muzahorana bazahora bakubwira mundi ngikintu nabonye ku bantu abantu baragushuka abantu baragutererana ariko humura Yesu umwami wacu muririmbye ararimbye ngo Yesu umwami ni utubaza ati ninde ntumye mu murima wanjye hari abantu benshi bazimiye genda ubamenyesha ubuntu bwanjye mana yanjye ndagira ngo iki gihe Imana ikongerera imbaraga iki gihe ni igihe Imana iguhaye kugira ngo ugire ubwenge iki gihe ni igihe Imana iguhaye kugira ngo witekerezeho kandi ntiwitekerezeho kugupfa ahubwo iyongeremo imbaraga y'ubutwari kandi ugere ku rugero Imana igushakamo ubundi mu minsi turimo iminsi turimo ni iminsi y'agahinda ariko dufite umwami Yesu
naho wakurusha kugera igihe wumva nezerewe hari umugabo bitanya mutunzi ngo yageze ubwa nezerwa ko bibiri tubwiye hari igihe yanezerewe arangije agera ku rugero yumva yuko ngo amaze kurihaza indaye noneho igihe kiragera noneho igihe kigeze ngo ahita yumva yuko nyine anejeje umutima ariko igihe kiragera aza guhura n'ibibazo ngo bose ngo umukene yarapfuye amaze gupfa Lazaro yarapfuye nyamutunza arapfa ariko ngo Lazaro ahita yigira mu gituza cya Abraham noneho nyamutunzi nawe ngo ahita ngo we ngo aza gusaba ngo bamuhe ngo nabwira Abraham ngo agire ngo amutonyangirize igitonyanga cy'amazi nawe agira icyabona reka nkubwire buriya nyamara ibihe bishobora gutuma uba uyuriwe shuwe igice cya mbere umurongo wa karindwi aravuze ngo dorararaza n'ibicu kandi amaso ye ya yose azamureba ndetse n'abamucumise nabo bazamureba kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera nanone amen biravuze ngo dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamubona ndetse n'abamucumise cyangwa se abantu bamuteye icumu nabo ubwabo bazamubona Yesu agiye kugaruka igihe kirageze ngo umukwe aze gutwara umugeni ngo dore arazana n'ibicu kandi amoko yose azamubona ndetse n'abamucumise nabo bazamubona ni ukuvuga ngo nta muntu n'umwe uba umukiranutsi uba umunyabyaha ucyura icyo cyose Yesu uzamubona ushobora kuzamubona uhura n'ibibazo ushobora kuzamubona wenda agahinda gahari ushobora kuzamubona ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo Yesu azabura kwigaragaza dore arazana n'ibicu igihe kirageze ngo uwakoreye Imana by'ukuri agaragare n'uwakoreye Satani agaragare kandi nimukibwira yuko ibyo dukora imirimo y'abera izibukwa ibyo dukora ino mu isi bizageza igihe bitunabigororerwa niba ukora nabi uzagororerwa ariko niba ukora neza uzabihemberwa niyo mpamvu birevuse mu byahishuriwe Yohana igice cya mbere murongo wa karindwi vuse ngo dore arazana n'ibicu kandi azatanga ingororano kuri abo bose bakoze neza ariko abakoze nabi bazajya igihe ino bazahanwa ngo amaso y'abamucumise nabo bazamubona abantu bose bazabona Yesu ngo noneho ngo bazamureba kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera nanone uyu munsi ibyishimo birahari kuri bamwe uyu munsi abantu bararenzwe nubwo ibi byago bihari bantu bageze mu gihe abantu banezerewe umunezero wabo ukibagiza yuko Yesu akenewe mu buzima bwabo ariko mwibutse yuko amateka atwibutsa gusenga Bibiliya tuyisomye nta utemera Bibiliya utayemera yemera wenda uyu yemera yemera isi z'abantuza yomu yemera korowani ndagira ngo nkubwire ngo amaso yose azamureba amaso yose azamureba amatwi yawe azabyumva
ndagira ngo mbwire abantu ngo niba waruboneye ugashaka Imana mu mutima wawe, irengagisa ibyo uri mucamo, irengagisa ibyo ugendamo, ilonga la isi odre, igihe kirageze ngo Kristo aze mu mutima wanjye n'uwawe. Namara kuhagera arasobanura ibintu bimwe bisobanu, kandi nahagera hari ibyo ahindura, hari amateka ari buhinduke kubera Yesu, kuko ibyo dukora byose nyamara bene reka mbabwize ukuri. Nta muntu uzagushima yuko waguye, nta n'uzakunezererwa kuko waguye, cyakora bose cyangwa se wakijijwe uzasanga abadukura mu gakiza ari abantu bitwa abarokore. None se mbabwize iki? Ntabwo ibi bintu nta nshuti bibamo. Nkubwire yuko ibi bintu bya Yesu nta nshuti ibamo. N'uwo wiringiye arakujugunya, n'uwo wiringiye araguta, n'uwo wiringiye agutesha umutwe, wo wiringiye akuvaho. Dufite abantu bagiye batuvaho kubera ibi bintu twabikomeje, nyamara iyo tuza kubivamo bari kuba inshuti zacu. Kuko Bibiliya iravuze ngo, cyangwa se yavuze ijambo ryiza aravuga ngo muri inshuti zanjye. Kuba inshuti ya Yesu nibyo by'agaciro, kuba inshuti ya Yesu nibyo by'ubuzima. Kandi uyu munsi igihe ni iki ngiki cyo kugira ngo ubashe gusobanukirwa ibyo ukora, kuko amateka yawe aguhishurire. Mana igende ikwereka ibyo yakurinze, reka yarakurinze cyangwa abantu b'Imana mwiyi Imana yaraturinze. Iyo Karosi yivugisha cyangwa se yivuga ibigwi, nkanjye nararinzwe we, hari ibi Imana yaturindiyemo. Biravuze ngo, Bibiliya iravuze ngo aku mu bice bitanu karindwi, aravuze ngo araza akura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kwiyicaye kuri ya ntebe. Yesu araje, fungurikiye uri mu bihe bitoroshye. Yesu araje, byo wakora byose bikora ariko ubizi ko Yesu aje. Loini mwai de kolinisi fola dai groi. Mbega igihe ni iki cyo kugira ngo wibuke ko na ngodisi Yesu aje. Yesu araza vuba kandi aragororera ariko aranahana. Shutimeniwa geno de los, igihe kirageze ngo we wumve ko amateka yawe Imana yayahindura mu kanya gatoya. Kumwana avukira mu nda kayivamo akitwa umuntu. Nagira ngo nkubwire ngo niko Yesu Yesu namara kuza azabaza buri wese icyo yakoze. Niba uri muri iyi si, jya umenya neza ngo hari abayibayemo irabananiza. Lona sifolai domen, mbega hari ababaye muri iyi si baragenda bari nishano baranezerwa. Lone koridisi wigre, ariko igihe kiragera isi irabacanga, isi irabananira, isi igera igihe irabananira. Niyo mpamvu uyu munsi tegura igihe cyawe. Loma ikota sinima, ubuhanuzi buravuze ngo tegura igihe cyawe. Kando laiwa, ugira umuangria, ugira umwete, usemenebra, ufata umwanya n'umwanzuro. Ojelo igreloa, ugire okistis, amen, menifo, guhuza n'abantu, we gutandukana n'abantu. Shaka umwanya uhuze n'Imana, noneho uhuze n'abantu, kandi aba bantu nimuhuza, uzabona ibyishimo mu mutima, usabona umuruhukiro, usabona umunezero. Ariko bitabaye ibyo, nkawe mu bazarimbukana na Satani uzagenda. Uyu munsi ni amateka ni n'ubuzima Imana itwongereye wowe. Turi mu minsi y'inyongezo ya Kristo Yesu. Ntabwo Imana ari injajwa, si n'injiji, ibyigukorera byose iba yabipanze. Niyo mpamvu uyu munsi twiganirire namwe, tugende muri Matayo 26 murongo wa 50. Ruvuze ngo Yesu aramubwira ati, mugenzi wanjye, kora ikikuzanye. Maze baraza baramusumira Yesu baramufata.
hari abatugira inshuti hari abatuba hafi Toni kuidilo ariko abo bose batubera inshuti akeshi nukurikirana abantu baje kutubera inshuti uzasanga besha batunekera ubuzima Tolango wa igile. No mpamvu bidusaba kugira ngo tugire umwete. Ngo Yesu ngo arababwira ati mugenzi wanje kora ikikuzanye. Bari baje gusumira ama Yesu. Bari baje kumufata. Bari bagiye kumwica. Bacu barabishe. Bafashe umwanzuro wo kubica. Ariko nubwo babishe. Bari mu munezero. Bari bararuhutse. Baruhutse imiruho n'imihate by'isi. Nubwo twe muri iyi si turi kubibuka. Turi kuvuga tuti nibaruhukire mu mahoro. Kandi natwe tuzabasangayo. Twese twavutse kuri Aburahamu sogokuruza Aburahamu mpamvu uyu munsi bisaba gukizwa neza ntawe bikagusaba gukizwa neza amahoro arahari imigisha irahari isi iraryoshye ariko birasaba kuryohana na Yesu uyu ni ushobora kuza akaryoshya ubuzima bukaryo n'ahandi hose uzashaka bawure Nkubwire ngo umunezero Satani yaguhaye nuwo kukwereka ko ubucuruzi bwiza bwakuryohera kuriganya no kurya iby'abandi byakuryohera ariko se ko kuzajya mu ijuru reka tujye tunaganira rata bene turabizi ntabwo twibagiye ibihe turimo nibihe byo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi 1994 ariko bagiye bihanganye bari kurwana ariko ntibarwanye bapfuye nk'intama barihanganye abarabica barihangana nta nuwarwanije barabanje barihangana uyu munsi buri wese aravuga ibye undi akavuga ibye bitewe n'uko abyumva ariko bo bararuhutse witwarwa n'isi ngo ikwibagize yuko nabo bari abantu isenga Imana yo mu ijuru gukize ni nayo yakurokoye ni nayo yaguhaye ubuzima kuba ukiriho ni ukubera Uwiteka iyaba Uwiteka atari mu ruhande rwawe interahamwe zari kukwica ariko kuko Uwiteka yari ari mu ruhande rwawe yarakurinze arakurokora gukura mu mirambo kura mu ntumbi arakuzamura uyu munsi uruye uri myaka 30 irihiritse none se nuko nanyumuta utahuye n'ibigishi byari kukumerera nabi mu mihanda abimpanuka mpande zose ari impfu abajura bateragura abantu ibyuma shuti yanjye n'amaboko y'Uwiteka yakurinze tujye mu gihe twibuka ibihe Nitwinjira mu bihe turagera igihe twibuka ko Yesu ari umwami. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo Yesu arababwira ngo nimukore icyabazanye. Cye ni iki cyo kugira ngo tubwire abanzi bacu tuti Yesu yaraturinze na no baracyaturinze. Kandi ni igihe cyo kugira ngo tubwire abantu badutaye nibashaka bagende. Mana itabaye mu ruhande rwacu tuba twarashize twaramizwe bungure. Kuko uyu munsi abantu babaye abantu ni babi. Bantu babaye babi bantu bafite ikintu cyo kumva ko umuntu yahorarira ariko ntabwo twebwe tufite umutima uhagaze ko twasenze Imana yumva Himuso umutima w'umuntu ngurusha ibintu byose gushukana ufite uburwayi ntiwizera gukira ni rya ruzakira lo life for loned lie kuko satani yabanje kuzuza abantu imitima mibi yo kumva ko nta ugisenga by'ukururimo ngahubwa abantu baba abanyamatiko kuko satani yabonye nakindi aribuze kubakoreshaho ariko ntabwo dusenga ngo twereke abantu ko twasenze Yesu yaravuze ngo nimusenga nimukamere nk'indyarya mujye mufata amavuta muyisige ku munwa muhisha abantu kuko ngo ingorano zabo bamaze kuzibona abo bose basenga babigaragaza ingorano zabo barazibonye Twero ntidushaka gusenga ngo tugaragarize abantu ko twakijijwe twanafashijwe. Turashaka gusenga Imana ishobora byose. Ikazigagira ikidukorera. Amateka yacu ikayahindura. Magambo y'abantu ikayacecekesha. Baduteze impfu Imana ikadukuriraho impfu. Ko ari abantu benshi batatwishimiye mu buzima. Umva ijambo ko ryavuze.
Ahangaha muri Matayo 23:73 turavuze ngo hashize umwanya muto abari bahagaze aho baraza babwira Petero bati nukuri nawe uri umwe muri bo ndetse ni mvugo yawe irakumenyekanishije uwabanye na Yesu ni mvugo ye abari kumwe nayo uwabanye na Yesu ibintu byose birafatika sawa rero Imana ibaho umugisha nge ndabakunda ni Karosi Francois wihoreye ntabwo mfite ubwoba bw'ibizaba simfite ubwoba kuko yandinze mu myaka itambuka nanubira cyandengera Imana rero nibahire mugomeze dufatikanye kwibuka bacu bazize genocide yakorewe abatutsi tubasengera twibuka kubasengera kandi tugomeza natwe kwisengera kugira ngo Imana ibane natwe muri ibi bihe bitoroshye Imana ibahe umugisha turi kumwe ciao ciao hasta la vista.